yesi ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza ntongere ngo ushimire inyota ufite y'imana yawe nta muntu wawe mu ijambo ry'imana ngo yongere arisubire yongere arisubire adafite inyota y'imana rero imana ishimwe wabigambiriye hanyuma umwuka wera akagushoboza kandi niba warabitakaje ntukajye uvuga ngo byaratakaye byaratinze jya ufatiraho gifatiraho ufatiraho ntawamenya ushobora gufatiraho ukazakomeza ukaba umuntu utagicogora turimo turasoma mu gitabo cy’ubuhanuzi bwa esaya ni igitabo kirimo amasezerano meza ayagakiza gakiza ahavuga kuri kirisito n'ayacu ubwacu yari ayiseyeho ikirangihe uyu munsi twazana rwose ku buzima bwacu reka dufatanye gusoma ku gice cyaho cya mirongo ine na gatandatu uhereye ku murongo wa mbere baravuga ngo beri irunama ni ikigirwamana nebo irubamo ibishushanyo byazo babihekesha inyamaswa n'amatungo ibintu mwahekeshaga mukabirambagiza noneho bindutse imitwaro ivuna amatungo arushye ibyo bigirwamana birunama bikubamira hamwe byananiwe kwiyaka imitwaro irushya ndetse nabyo ubwabyo byajyanyweho iminyago ni mu nyumve mwanzuro ya yakobuni namwe abarokotse bo mu nzu ya israel mwese abona ahetse mukiri mu nda nkabaterura kivuka nkabageza mu zabukuru ndiwe muzarinda imvi ziba uruyenzi ni n'ingi waremye n'ingi uzaheka ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza reka dusome no muri bibiri ya ijambo ry'imana kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane ngo ikigirwamana ikigirwamanabeli gicitse intege ikigirwamananebu nacyo kigiye guhirimo amashusho yabyo ahetswe n'inyamaswa zikorera imizigo dore imizigo mwikoreraga zirayihetse yazinanije inyamaswa ngizo zirasukuma zigiye gutemba ntizigishoboye kuramira amashusho zihetse ubwazo nazo uzijyanyweho iminyago ni mu nyumve rubyara urwaye akobo ni mu nyumve mwese rubyara rwa isiraheli mwarokotse ni njye wabyaye nabitayeho guhera mu kivuka. nzakomeza kubitaho kugeza mu busaza bwayo nzabashyigikira kugeza imvi zibaye uruyenzi narabaremye nzabitaho nzabashyigikira mbarokore ese iyo ahereye rifite ikibazo gikomeye cyo kwizera ibigirwamana niyo mpamvu imana irimo ibibutsa uwo ibabereye we ni njyewe uwo bahetse kuva mu kivuka ndi imana yanyu ariko bakagira gutya bagatera imana umugongo bari mu gihe gikomeye barimo bajyanwa mu bunyage bari mu bunyage kandi byarazanwe n'ikintu kimwe cyo gukura amaso ku witeka hari ubwo tubisoma umuntu akumva uyu munsi bitamureba akumva umuntu bitamugeraho ariko reka muntu nk'ubwire iyo ubuzima busumbirijwe nubwo ari ikinyarwanda gikomeye iyo ubuzima gutamuka cyangwa se yatewe hejuru ibintu bisa nk'ibyanze gucamo umuntu agira tandasi yo gushakira igisubizo ahantu hantu bidatinze nyirango ku munsi wo hejuru n'umuntu ngo ubucuruzi bwanjye ntiburimo bugenda neza maze igihe mu bihombo byinshi byinshi kandi hari umuntu twegeranye wambwiye ngo hari umuti utuma umuntu acuruza bigacamo ni ukuvuga ngo kugira ngo ajye kurenga bive mu mutima we abibwire undi muntu nuko biba bimaze kumurembya bigeze ahantu kure murumva ko gushakira ku zindi mana biracyakomangana n'uyu munsi uwo bimbiraga ari umukilisitu kuko atari umukilisitu yahita agenda rwose yihuta akajya gushaka iyo miti w'umureshyaya ni uwo begeranye mu wundi muryango kandi urimo gucuruza bigasa nkaho byaciye na mugenda amubwira ngo nubwo wacuruza ugahomba wakongera ukazunguka nahitamo guhomba aho kujya gushakira kubigirwa amana umuntu ashobora guhomba bigashira bikarangira ariko umutima ukiga kwiringira imana ukiga kwizera imana igitondo kimwe akazubura umutwe ibyo rwose ukwiriye kubitegeza iki kibazo racyari muri israheli an uyu munsi kiracyahari umwanzu aracyabikoresha kugira ngo dukure amaso yacu ku mana tuyerekeze ku bundi butabazi bwaturuka ahandi hano kandi kenshi satani abitureshyeshya iyo hari ikintu dutegereje ku mana gisa nk'igitinze imana itugirirubono iyo mpamvu irmo ibibutsa ngo nimunyumve mwanzur yaakobome namwe abarokotse bo muri siremeze abona ahetse mukiri mu nda mu yandi magambo ni wowe hanze irishyanga ni wowe wahamagaye kuva yahamagara buramu ngo nkabageza mu zabukuru, ndiwe muzarinda imvi z'iburirenzi ntibahenze ntabwo imana izagutereka hasi reka gushakira mu bintu byose bidahishe imana icyubahiro ku murongo wa gatanu imana iracyari ibwira mu ijwi ry’umuhanuzi ngo mwamwanya nande twahwana kandi mwashushanya nande twasa mu bigirwamana ntawuhwanye n'imana kumurongo wa gatandatu kugeza ku icyenda ngo basukanura izahabu mu mufuka bagera ifeza mu minzani bakagurira umucuzi ikigirwa ikigirwamana bagahera ko bakakikubita imbere bakakiramya maze bakagiheka ku bitugu bakakijyana bakagishinga mu kibanza cyacyo kigahagarara aho bagishinzeaho ntikiyashingura nubwo umuntu agitakira ntikibasha kumusubiza cyangwa ngo kimukize ibyago agize nimwibuke ibyo mwerekana ubugabo bwanyu mwongere mubyibwire mwabacumuramwe mwibuke ibyabanje kubaho kera kuko ari nta yindi baho ni ngemana yindi duhwanye dusomye muri bibiliya ijambo ry'imana gatandatu bageze ku icyenda barimo baratangira bavuga uburyo ibigirwamana bikorwa ngo abantu bazane izabona n'ifeza byabo babipima ku minzani bakabiha umucuzi bityo abacuriramo ikigirwamana bakagipfukamira bakagisenga bagishyira ku ntugu bakagiheka bagishyira mu mwanya wakigenewe kigumaho ntikivaho kiri baragisenga ntigisubize ntigishobora gukiza uri mu makuba mwabahe mu mwe nimwibuke ibi ni mu bizirikane mu bitekerezeho arabita abahemukuko bamuteye umugongo bateye Imana umugongo mwabahemu ni nimwibuke ibi nimubizirikane mu bitekerezeho nimwibuke ibyabaye kera nta yindi ibaho ningemana ntawe twagereranyoyoyo niyo mana yacu dukomeje kumurongo wacumi ngomera mwitangiriro nkavuga iherezo mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa nkavuga ni imigambi yangiza izakomera, kandi ibyo nzashaka byose nzabikora nzahamagara igisiga cy'amererwe kivi burasirazuba aricyo mugabo ufite imigambi yanjye uturuka mu gihugu cya kure narabivuze no kubisohoza nzabisohoza narabigambiriye no kubikora nzabikora nta kintu kibasha kurogoya imigambi y'imana niko urimo kwivugira nguhera mu itangiriro ikavuga iherezo mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibi nkavuga ni imigambi yanjye izakomera kandi icyo nzashaka bose nzabikora iki gisiga cy'amerwe ubusobanura bibira bakunda kuva ko ari umwami kuro kuko yhereye ku gice hejuru aho twatangire ku murongo wa kabiri babivuga umwami kuro bigaragara ko azaza afite imbaraga zihuta nkuko igisiga kiguruka nta kintu kigitangira biragaragara ko ari avugaga nubwo teroi bijyaho impaka zitandukanye abateoo impkzitandukanye ariko ntacyo bitwaye icyo tubona nkimw nuko imigambi y'imana izsza ngo nzahamagara igisiga cyemewe kiva burasirazuba ngo nicyo mugabo ufite imigambi cyo kiragaragaza umugabo imana yao imigambi yayo azaturuka mu gihugu cya kure narabigambire no none uuiga impaka mu mitima y'abantu ngo imigambi yanjye izasohora izakorwa yose ibyo nzashaka byose nzabikora umuntu akibaza ngo nundi sekuru itarimo kugirira neza nonese sekuru itarimo kubikora nuko muri iyi si harimo amahame y'umwuka tutakwirengagiza hari satani ushinzwe kuturwanya yazanywe no kwica no kwiba no kurimbura nicyo kintu ashinzwe isi ni munsi y'ubutware bw'icyaha kugeza igihe izacungurirwa mu buryo bwa burundu krisita twaye itorero isi iciriwe urubanza irangi ubwo rero bikimeze gutya urugamba rwo mu mwuka rurahari biba ari ubupfapfa kubazan ngo none uko ikimana itabikora senonona se nk'usenge senonona ingomba ngo ugere gutya yego uri ikiremwa kigomba kugira urugamba mu buryo bwo mu mwuka ugahagarara na satani ugatsinda ntabwo bigabanya imigambi y'imana ntabwo bigabanya imbaraga z'imana ariko imana ikeneye ko utsinda kandi irahari kugira ngo ihagararane nawe ariko ninde utsinda ni umuntu wagaburiye umwuka we niyo mpamvu imana usaba gusabana na yo utsinga kuba mu ijambo kugira ngo umwuka wanjye uba ufite imbaraga ibinyoma bya satani n'ibihendo bye tibimbashe iyo rero satani akugezeho umeze nk'umwana mutoya utazi uburenganzira bwawe udafite imbaraga nyine azagutsinda uyu munsi umwana wanjye mutoya ndamutse mfite umwana mutoya mu rugo umuzamu ashobora kumutegeka kandi ari umuzamu kuko ntazi uburenganzira bwe ntazi ko ibyo bintu byo mu rugo byose abyeme ntazi gukoresha ijambo ry'ubutware kuko akira umwana mutoya niyo mpamvu gukura mu gakiza gukura mu mwuka birihutirwa niiby'ingenzi nizo mbaraga ziduha gutsinda satani Iman, imana ikugwiriza imbaraga ikugwiriza inyoto yo guhora mu ijambo ry'imana kugira ngo imigambi imana ifite ku buzima bwawe ifite no kubakuzengurutsa isohore kandi zasohora ryari uko ukura niko ibiganiro bibandishaho gusohozwa mu buzima bwabo ku murongo wa cumi na kabiri ngo ni mu nyumve mwaba afite imitima inangiye wemwe bari kure yo gukiranuka arimo arabwira ubwoko bwe ariko natwe twabyerekeza uyu munsi ngo nigije hafi gukiranuka kwangiye

bwa isiraheli cyubahiro cyanjye imana iguhumugisha imana ikugwiriza imbaraga ubutabazi bw'imana ntibuzatinda n'agakiza kayo ku buzima bwawe ntikazatinda kandi yagashyize kuri yaguhuje nako mu rurimi wumva ngo wumve iby'Imana ikunda naweubashe kubihagarara imana ikugwiriza imbaraga iguhe kongera kwizera imigambi yayo iguhe kukwitegereza udacogoye urakoze kuba mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza